byari ngombwa. Banza ukanywe disi, banze wumve ukuntu kameze, urumva? Nta comment natera kuri ibyo rero, nimba ari Imana yavuze ngo imuka ntacyo narenza. Ahubwo ikindi nta makuru ahagije mbifiteho, gusa numva ko amakuru ari wowe buya ngo mama Jarike arafunze. Nukuvuga ngo niyo papa sinari mfite njyewe, kuko nari ntegereje kumva ikintu cyatumye agira ute akuroga. Ibyo bintu byose nkaba nanabiri kodinga, ahubwo ntiyampereza umwanya uhagije wo kugira ngo tuganire nawe. Aranshiburiza, arankubita, arantuka, ibintu bigenda nabi, sibyo? Intego yanjye ntabwo nabashije kuyigezaho, kuko nari mfitanye gahunda n'abayobozi, nabo batinda kuhagera mbere y'uko agira ute agenda. Ibiki byose ntabwo yabura gushyiramo kamera, kuko hari boro nyinshi cyane umuntu yakiba kandi ukahita uhoma. Rero umugore umugabo nibwo yahise ajya kuri kamera, kuri nuse kuri mashini, areba uko ibintu bigenze, asanga umugore yahise acomeka ipasi ahita amukozamo. Ushobora kubivuga gutyo, wenda badukushyira kuvuga ngo ni amapuranka, ngo ni ibiki? Jarike nuko atameze neza, ndimo kurwana no kumuvuza, nzabereka. Papa si yari afite yari uyo kugenda agahita ajya ku murenge akandega yuko namutwikiye umwana nkamumwima. Ukamumwima, ko wafashe umwana ukamutwika, warangiza ukagira ute ukanamumwima? Ati ndi imbere y'ubuyobozi, icyo wari bunkorere cyose ndi imbere y'ubuyobozi. Rero umuyobozi yanzanira dosiye, gana dosiye bari bayinkoreye. Reka hari byarangiye, ngiye kujya imageragira, ariko ko ndi umwicanyi. Ndangije wansomera ibintu byose ndi gushinjwa, tanjye ndavuga toke baramba ngo iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent, iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana. Manzina Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri murabibanye. Manzina Innocent, songa mbere turabashyigikiye. Oya sireka nongera ngo ikaze aho dukurikiranye kuri Manzina Innocent TV, muri kumwe na Nyashya y'u Rwanda urwanya barwanya akazamura igishoro by'abaganda bagasiga mutono sasa nimugoroba saa matara gakeka cyangwa gasambi, muri wicara kuri Manzina Innocent TV wirebere byinshi bitandukanye tuba twaguteguriye. Uyu mwaka tuwutangiranye imbaraga nyinshi nk'uko muri kubibona, dufitemo akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito. Ndagusaba gukora subscribe niba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze na kwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka. Maze iminsi mbasaba kujya munyandikira muri comment kugira ngo mumpe inyunganizi cyangwa se mumpe ibitekerezo bigiye bitandukanye. Ni mu bihe bikomeye, nicara ishyiga rishyushye mugani wa babandi, ariko ndizera neza ko niduhuza ibiganza tugatahiriza umugozi umwe ntacyo tutari bugereho. Imana iri kugenda ikora imirimo n'ibitangaza. Uyu munsi Innocent twicaranye imbere yanjye nyuma y'ibihe bikomeye. Ndagira ngo Innocent ubanze utere akaririmbo ko guhimbaza Imana, numara kukaririmba ibindi ndaza kubikubaza nyuma. Ibi bihe n'iby'amashimwe, njyewe none hari ibihe nagezemo nka biriya bihe byashize, nkajya ndara ntaryamye, nkajya ndara ntasinziriye, ndara mpagaze nkibaza ngo Innocent azongera gushingura ibirenge ze, nkibaza ngo Innocent azongera kurya, Innocent azongera kubumbura umunwa, Innocent azongera kuririmba. None ndagira ngo nkonfirime ko ijwi ryawe ari sawa ku gakurasi gato, ubundi mubwire icyatumye nguhamagara cyangwa se twinjire mu kiganiro neza. Ni ikaze. Murakoze cyane. Hari indirimbo njya nkunda kuririmba. Ehe. Njye gushima Imana yacu kuko yaturinze, tukaba tugeza amagingo tugihumeka tukiriho. Amen, amen. Kimbona nacyo twatanze. Haleluya. Kandi si no gukiranuka, ahubwo n'ubuntu twongerewe ngo ducike ku ngeso zacu mbi. Amena, amena. Mwabantu mwe, ndagusaba ahantu hose waba uri
waba wicaye waba uryamye waba uhagaze waba uri kuri moto imodoka mu ndege cyangwa nandi atandukanye ndagira ngo ushime Imana ku bw'uyu munsi Innocente yongeye kubumbura umunwa we araririmba Innocente yongeye gukora urugendo abasha kugenda nyuma y'ibyabaye byose ntirwa nditsubiramo namwe bwanyu mwagize te mwabonye Innocent nishimiye kuba ndi kumwe nawe uyu munsi umeze neza mbona wishimye ku maso yawe mbona nta burwayi ufite mbona nyine ibintu byose ari neza sibyo ndakwakiriye nanone baragukumbuye basuhuze ego waramfashije urugendo tutari rworoshye mugana andi bugira ko rworoshye my friend mana shawara habaye ay mana ndawakiriye nokuri nshimiye abantu bose badufashe buryo bugiye butandukanye buryo bwa finance buryo bw'amasengesho buryo bugiye butandukanye bwose ndabashimiye nuko mbikuye ku mutima Imana ibahe umugisha kandi mbashimiye mbikuye ku mutima nokuri natwe turagushimiye kuba dushimiye natwe turanezerewe ku bwawe kandi dushimiye Imana ku bwawe kubwo imirimo n'ibitangazo yakoze ibyo twebwe twabonaga ko bidashoboka cyangwa se twarebeshaga amaso yacu tukabona ko birenze ibitekerezo byacu n'ubwonko bwacu tubishimiye Imana basiko aka kanya uriho uri muzima ubwo abisi bari bagucukuriye urwobo bagombaga kugutabikamo Imana nayo yararusibye yihesha icyubahiro akanzu ya cyane niko biba bimeze ku isi niko biba bimeze bamwe baba baduhiga abandi batugenza bamwe batwifuriza ibyiza abandi batwifuriza ibibi ariko tugomba kuba muri urwo rugendo ni kuruse itaba yoroshye niko isi imeze ntacyo wahindura so rero ngushimiye cyane kuba wafashe umwanya wawe ukaza ngaha ukaza ngo tuganire nibaza byinshi nibazaga ni ingingo eshatu nanditse nanditse hano rwose ubu ngubu pitano twanditse ikintu cya mbere nibaza sibyo ni ibintu bitatu giye kunsobanurira wo gusa nyuma yaho ukize uri kwiyumvute sibyo icyo ni cyo kintu cya mbere sibyo icya kabiri njyewe ejo bundi naje mu rugo iwawe n'umugabo wawe na Jarik mageze tsanga harafunze ndungurutsemo mbura umuntu cyakishije wa mukobwa wari waraje kubafasha ndamwubura ese mwarimutse nkuko abaturanye babimbwiye ese muri kubarizwa indi ngingo ya gatatu sibyo ndagira ngo mbikubwire uze kunsobanura uze gusobanura nyuma indi ngingo ya gatatu wa mu mama ngo baramufunze ese bamufunze byagenze bite yakoze iki ese yaba yarazize ibyo yagukoreye ese yaba yarazize ko yatawe umwana ibyo bintu bitatu ndashaka ko ubinsobanuriraho neza ndaguhaye ijambo umbwire icyambere nyikwibutse nyuma yaho ukiriye uri kwiyumvute ese ubaye hute na famiye yawe icyambe wi sasa gakeka cyangwa gasambi wicara umbwire ibyo ushaka ego mutima wanjye ufite umunezero igihe namaze ndyamye ni kirekire cyane ni kirekire igihe namaze ndyamye igihe namaze mfite kwiheba kwinshi igihe namaze navuga ariko ubu nkaba ndimo kuvuga Imana nyihaye icyubahiro gikwiye icyubahiro ni ikimana ushobora byose ndishimye ndanezerewe umuryango wanjye nawe urishimye umugabo wanjye arakize muri make ntacyo shinje Imana yego ubwo cyo turagisubije ko ndagisubijwe eyo mize neza niba na famiye yawe imeze fresh ni byiza cyane yego sibyo jari ke nufite akabazo nako kandi hejuru y'Imana Na cyayo simbuga isina ndimo na cyo na na kimwe mbo no no cyo mari ngo twarimbe cyangwa se ntago mwimutse ubundi se washobanje ngo ngo urumva na Innocent koko naje wawe injye gukora ntago wigeze mama naragu hamagaye inshuro zirenga 50 telefone yawe iba inabot connect yanga kucamo ndavuga ati rero umuntu nimba ndi kumuhamagara telefone ye sinyibone uko byagenda kose
reka mperereze menya hantu yabari ndaperereza wapi ejo rero sinzi ikintu naye nyujijemo numva iciyemo nibwo nahise nkurarika uyu munsi uraza ndagira ngo rero nsobanure ko ibyo bintu mwarimutse ese mu majarike bamufungiye iki ibyo bibazo byose urimo kumbaza mana yanjye ndabibaza nde wundi na wundi wahuruka bibaje uko byose nibyo bifite muntu bubasha n'igifite gusubiza cyangwa nabyo ngareka kubisubiza byose n'uburenganzira bwanjye ariko urabinsubiza gusa nyine nago nakwima ikintu twaramfashije mu rugendo bwari butoroshye warandwaniriye hamwe n'Imana bo rero nkuko urabona hari twabaga yego muri make twarimutse yego twarahimutse urabizi ko nyirwaye umukozi w'Imana yavuze ko ari ahantu bose hari imitonge iteye ubwoba yego uwangiriye nabi n'ubundi yagaruka akahasanga akangira nabi kararacuragura inzu yose Imana imugira yuko biba byiza twahimuka kugira ngo ubuzima bwacu bukomeze bugende neza kandi Imana haturi iturindira aho hantu tugiye yego iranatwihaniza ati ntihazagire umuntu umenya aho mwimukiye yego nk'umunyamakuru wanyu nazigera hamenye yego bo ubwo rero maze koroherwa cyagiye maze gukira nibwo umugabo wanjye yavuze ati reka tuhimuke nubwo bitari byoroshye ariko Imana nawe yingiye ngo ikorere amaboko nubwo twahise dushaka inzu iri na kure y'aho twari dutuye kure y'aho ntabwo ari hafi turimuka yego aribwo waje ugasanga nta kintu na kimwe kihagaragara kuko njyewe namaze gukira maze gutora akabaraga rwose tuta tuhimuka iyo mpamvu waje ugasanga mpaki nta na rido n'iki nta kintu na kimwe nigeze mbona mu nzu yawe ntabe namba n'abaturanye imenya nabo hari nabonye ibintu byandagaye ku mbuga natsinyo sante yaba ari hano ntabe yanakubuye byihuze twimutse gisiri mu kamwe n'umwe ugeze ubimenya usibye jyewe n'umwana wanjye n'umugabo wanjye yego twenyine twari twiyitwizeho cyo kuvuga ngo n'Imana yanjye se n'Imana yego Imana ni wa muntu nyobora cyane ya Niwe rero twari tuziranye ko ngiye kwimuka turimuka dutangira undi buzima hari turahavanye kuko twabonaga hari ibintu byinshi bigeragezo mana iranzo ntabwo nzayikumbu iranzo iyo yari igoranye uriya mugore mana yarayivumye niwe warara agacuragura niwe urugendo rurerure ntabwo byoroshye yo twahinze n'impamvu waje ukatubura waranaduhamagaye tura kuri fone kubera stress zo kurwara numva nashaka kuvugira kuri telefone naranayikuyeho kugira ngo mbanze nitekerezeho neza n'urugo rwanjye maze nsubize ibintu ku murongo kuko nashyize mbona byose byarazambye bisaba yuko ngomba kubanza kwitekereza hariyo mpamvu wumvishije nasubira ndakeka rejo cyangwa ejo bundi yasubiyeho cyane ya aho ngaho nta comment natera simpamvu natera comment se buriya ikintu iyo kibaye mu mugambi w'Imana ntago naza kukubaza ngo se ngo niki cyakubangamiye nimba Imana yaravuze ngo ugomba kwimuka byari ngo banza kanwe disi yo banze wumve ikintu kameze urumva nta comment natera kuri ibyo rero nimba ari Imana yavuze ngo imuka acyo narenza ahubwo ikintu nta makuru ahagije mbifiteho gusa numva ko amakuru ari wowe buya ngo mama Jarike arafunze niba mama ngo rugamba n'ubundi yo rurangiye babigiye gutangira yo rugamba rurangiye babigiye gutangira yego mama Jarike urabizi ko mbere mwakoranye ikiganiro nta nakize birambabaza uvuga ati ni gute nyashya azi iby'uyu mugore yankoreye yarangiza akajya kumukoresha ikiganiro nta namamagare cyangwa ngahamagara umugabo cyangwa ahitahamagara ari nari kuguhamagara gute njyewe ari kureka ko mwabe kugahamagara ni ukuvuga ngo niyo papa sinari mfite njyewe kuko nari ntegereje kumva ikintu cyatumye agira ute akuroga ibyo bintu byose nkaba nanabiri kodinga ahubwo ntiyampereza umwanya uhagije wo kugira ngo tuganire nawe aranshiburuza arankubita arantuka ibintu bigenda nabi sibyo intego yanjye ntago nabashije kuyigezaho kuko nari mfitanye gahunda n'abayobozi nabo batinda kuhagera mbere yuko agira ute agenda nicyo kibazo nanjye nuse nari kumwihamagarizwa gutyo gusanga ze tuganire nta mupango mfite nyuma y'ibyo yakoze ntago byari gukunda urumva narate namaze gukimaze koroherwa
bambwiye icyo kiganiro sha ndababara ndababara ndavuga ati imana nimfashe inkuru kuri iki kirago nzajya kwihangana n'uriya mugore kandi agatwikwa n'uwita kari nyina yego mu gihe mu mutumye ku muhanda ariko ni cyo kiraro kizaguha niyo nzira izaguha guhura n'uwo mugore kugira ngo ibyo yigaragambye mu byose birangire yego gye nagize ngo nukubeshya pe tuse ngo wenda ni kwa kudu kuvangirwa nabibonye ari uko bibaye namaze gukira maze gukira umwana wanjye mutume kibiriti ku muhanda maze kumutume kibiriti none umwana amaze iminota ingataza kandi ari hafi yo mu rugo bitambwira umugabo wanjye tese ko mbona jari katinze yabaye amahoro cyangwa yasanze butike zose zifunze nibwo rero nahise namfata igitenge ndifu n'umupira ndikenyera ndanifubika ndasohoka mu gipangu ngeze hanze numva abantu baragenda bajujura ngo uriya mwana ngo baramuhemukiye ngo uriya mwana arababaye sinabyitaho nyengira ngo ni bya bindi bindi bisanzwe ndakomeza ndatambuka aho dusanzwe duhahira mbona harakinguye ndabaza ngo najarike barambwira ngo jarike ngo hari umuntu umujyanye ye byabaje kunera ikibazo tafukateze ubwo nende mujya nate bobo wasanga ari abaturanye ne wenda subiranye inyuma bajye nko kumugurira akantu kuko umwana wange rera akunda amandaza akunda amata mva akunda amata byasaze yego rero nakomeje imbere giye kubona mbona ahantu harashongerewe hari abantu benshi mageze sinari ngiye no kuhatambuka ngo kuko ngiye nafite igishyitsi cy'umwana batabona abashengereye hari ikintu gitumye bashengerera ngeze imbere nibwo numvire kaje ariko karimo kurira no ndagenda bareba ndebye nsanga niko nsanga kahiye isina ryaje sana arababaye amarira azenga mu maso agahinda karanyica nsanga gutya hano gutya mu rubavu mu rubavu ipasi uwo mwana na ajarike na mate jarike bimeze bite ati mama nahiye nindi ukokeje se arambwira ngo dore ni hariya nitanjya muri aho ngaho bari bagiye kumugurira amata none hatoranye n'umugabo n'umutekinisiye ketarazikora amapasi bese ibijyanye byose niko na ba frigo ibintu byose arabikora nangije nitambaza umugabo ati umwana wanjye abaye iki uwo mugabo atangira kuza barangiye ku mwana wanjye ndavuna tanga ati umwana wanjye abaye iki ko namwohereje ari muzima yego gazanye ngo n'umugongo n'umugore ngo avuga ngo ni umwana we baraza ngo bamaze kugera hano ngo arambira ngo nabe mutijije aho inkweri amata ati ndaha mutiza ati nge mise umuntu amamugaye kuri phone sotse hanze je nsanga umwana mararira ari mararire mubashije arambira ngo ni mama unyokeje ndavuga ati uri seriye wowe ubyo uri kuvugura bise wa mugabo ati ni ukuri ibyo mvuga ndabizi ati dore na kuko muri iyo nuza harimo video harimo kamera nta uwo mugore bishobora kuba atarazi ko aho hantu harimo kamera kuko umva umuntu ufite ibyo bikoresho byose amafrigo ibiki byose ntabwo yabura gushyiramo kamera kuko aha hari boro nyinshi cyane umuntu yakiba kandi ukahita uhomba rero umugore nibwo umugabo nibwo yahise ajya kuri kamera kuri inuse kuri mashini areba uko ibintu bigenze asanga umugore yahise acomeka ipasi ahita amukoza ushobora kubivuga gutyo wenda badukushyira kuvuga ngo ni amapuranka ngo ni ibiki jarike nuko atameze neza ndimo kurwana no kumuvuza nzabereka hano gutya hano yamutwikishije ipasi nahise mera nk'uguye muri koba yego naho umugore papa si yari afite yari uyo kugenda akahita ajya ku murenge akandega yuko namutwikiye umwana nkamumwima ukamumwima ko wafashe umwana ukamutwika warangiza ukagira ute ukanamumwima nararize no kureba iyo video birananira neza mera ngo igihumure umwana wanjye pasi barayimutwikishije umuntu nyina wamubyaye gusa nahise mpamagara umugabo wanjye ndavuga ati sheriha ati ntabwo uzi ibibaye umwana wawe twohereje kugura ikibiriti birangiye ibyari ikibiriti bivuyemo gutwika sheriha yahise aza nsanga aho ngaho nawe abura uko abigenza ndetse umwana ariko kujya tumujyana kwa muganga ariko hagati aho uwo mama jarike yahise ajya hehe kuri ribu ajya kundega hari umugore wanyibiye umwana amukorera uriya ibica rubozo umwana wanjye aramutoteza naramamusabye aramunyima
umwana mbese aragiye ibintu byose arababwiye cyose arababwiye ati none ikimenyimenyi yamutwitse kandi nagiye ngiye kumufata ngo mujyane kwa muganga aramunyima kandi urabizi ko ihita yandika nyine ibintu byose ihita kumubwiye ihita yandika icyo umubwiye cyose yandika icyo umubwiye cyose yandika nuko baba bamwatse nimero nimero yanjye arayibahaye baje yayikuye ura mugore ni manistani yigendera ni stani yigendera atanga nimero yanjye maze gutanga nimero yanjye mugende kwa muganga bari kwita ku mwana wanjye mbona nomerera hamamagaye ndayitabye nje kumva ngo ni kuririmba umutima wanjye warandiye urandya ndabwira ati okay ati twitwa gutya kanaka ati nomero tuyihawe n'uyu nguyu afite ikirega ahangaha cyo kuba waramwiriye umwana ukamwikorera igicarubozo si umwigisha si umugaburira yirirwa yambaye ubusa murarya mukamwima mbese yaragiye ambeshyera ibintu byinshi ibibaho n'ibitabaho maze kumva barambwira tugore usabwa kuhagera utaruhije itegeko utaruhije abayobozi utatunanije muri make yego nahise mbibwira umugabo wanjye arambwira ati kuri ribo barampamagaye arambwira ati se uhamagajwe n'iki ndamusobanurira arangije ahita ambwira ngo ngaho gerenda nyine niba gufunga turagemura nitubona ugarutse turashima imana yego ngo yasigaye yita ku mwana nyine nibwo nahise njya kuri ribo nikihagira nkurwa isoni no kubona mama Jarike ahica yaransetse arambwira ati wasimbutse ruri ariko ahose urusimbuka naje nje ubwoko bwacu nta mu buryo bukinisha ndaceceka ntabwo ati singiye guterana w'amagambo nahise nceceka nyine nditurira avuga ati ndi imbere y'ubuyobozi icyo wari bunkorere cyose ndi imbere y'ubuyobozi rero umuyobozi yanzanira dosiye gana dosiye bari bayinkore ari byarangiye ngiye kujya imageragira ariko ko ndi umwicanyi ntangije wasomera ibintu byose ndi gushinjwa ntangije ndavuga ati okay barambwira ngo ntakibivugaho ese nicara neza bambwira ngo sasa agasambi nahise nicara neza iby'amarira birarekera ndihanagura ndavuga ati ku mutima ati aho wahereye unzengeza niho tugiye guhanganira ndakereka mfite purufu nyinshi z'ibintu byose wakoze uza gutera hejuru umwana wawe mutoragura ubwo ariko ni ku mutima nabivugaga ntabwo nabitoboraga ibyo byose ndabizi ndabifite ariko nahise mbwira umuyobozi ati hari icyo nabivuga ariko ko ibyo byose mwanditse arambeshye nera ku murongo ati cya mbere umwana yashishije ngo naramwokeje ntabwo nakotse umwana nubwo namubyaye nanjye narabyaye nzi ko igiseke ryari uyu mugore yataye umwana amuta afite atagira icyari atagira icyo yambara umwana namutoraguye hanze ari mu muhanda yabaye mayibo nitaye ku bukene bwanjye ndamufata ndagenda ndamurera hanyuma inyituro namuha no kumwotsa ibyo yambwiye ngo umwana we ndamutoteza mumubaze uyu mugore umwana waho yiga nimba ahaze nimba aramwishyura na minerivari mubaze uyu mugore nimba azi mituweli uko yishyurwa mubaze uyu mugore uko yambara nimba azi n'umwana we uko yambara n'uko ameze baramubaza areba hasi ndavuga ati ngewe ntabwo nje guteranaho amagambo pira nanunguwe no gusanga ariwe waje kurega kandi ari njye wagakwiye kuba ndi kumurega umugabo mbahita mbwira ati kagira inkuru rero se uje kurega iki urabura guhamba amwe ngo tubaze ibyo tukubaza uje kurega ndabwira ati buriya nanjye mwareka mukanyumva kubanje ahangaha ahubwo imana irakoze ejo ko ari imana ije kugira ngo irangize ibyanze ibyananiranye nahise nangira ndabasobanura ndabwira ati rero uyu mugabo mwa bagabo uko mureba aha uyu mugore yaneye iwanjye azavuga ko namwibiye umwana anyita ibitutsi by'inyandagazi ibitutsi bitarimo kwiyubahisha ibitutsi birimo ubwirasi umugore ahita anyishongoraho cyane ngo ufite ibimenyetso se ufite ibimenyetso ko muzi kuvuga gusa yego
Ese umbwira ati nshuti y'Imana. Ehe. Urabizi ko Imana itagireka kurenganura barenganye. Cyane rwose. Ibimenyetso nshobora kuba nabifite ariko mu kanya nkabibona. Ehe. Nahise mfata telefone ya Nuzi. Wenda muri leta mushobora kuba leta ntabwo bemera ibintu by'amarozi. Ntabwo babyemera. Narabwira ati mushobora kuba mutemera ibintu by'amarozi muri leta. Ariko ubu ngubu yaranyishe neza. Mbere ka video andoga muhera ibintu mwamfa nk'imbwa nkata umutwe nkamara ukwezi rwose ndyamye. Ntabwira ati uyu rwose niwe wabikoze. Mpita mbereka na video y'igamba. Avuga ko twese azatumara. Ntabwira ati uyu si wese. Ni imanga yese basi tubimenye. Umugore n'ubundi yari agifite wa munwa nyine kwihagararaho ubona mbese nayo nta gushyira hasi baragi ashaka guhamari hejuru cyane ndabwira ati rongiye maze iminsi ndwaye tumva nta mbaraga mfite zo guhamba mvugana nawe maze uwo mucamanza ahise avuga toke ibyo byose ndabyumva ariko nawe uri gushinjwa utwika umwana we ndabwira ati ariko se ubundi nicyo kigaragaza ko ari umwana namusabye ibyangombwa by'umwana murabizi ko uyu mwana ahise nanababwira ati uyu mwana murebe mu mpfubyi ari muri leta yamwanditse nk'impfubyi yaje mbwira ko ari nyina yaza neza ntacyo bitwaye kuko sinamubyaye ariko yaje anyereka yuko ndi hasi ndi ikigoryi ndinjije ntabwo ati tugaruke kuri icyo kibazo cy'umwana uko yatwitswe ahubwo ngenje kurega uyu mugore wamwitiye umwana ukuru wari bahise avuga ngo mwabagore mwe nimusohoke mugende ndumva ntazi ikibazo mubanze mugiye guterateranya muvuze uwo mwana namara gukira muzaze mubone kuvuga ikibagenza nahise ngira kamera nahise mbwira uwo mugabo atumva afande ndabizi yuko nta n'umwe muri iki gihugu cy'u Rwanda uba hejuru y'itegeko umwana kuba ari kuvuzwa ari kuvuzwa ndashaka kugira ngo uriya mwana arenganurwe abone ubutabera uyu wiyitanye nari wowe wamutwitse yashatse kunyubikaho urusyo yashatse kunyica buruko anyica aravuga ati reka notsi uyu mugi uyu mwana ngende mbyegeke kuri nyina avuge ko ari wamutwitse bagukatire umugabo arambwira ati naki hamwe ariko gihari uyu mugore yaje avuga ko wamutwikiye umwana ko ari wowe umurera hanyuma se yahure hehe nawe nahise mbabwira ati ushobora kuba utazi aho bahuriye ngiye nkahakubwira umwana yavuye iwanjye agiye kugura ikibiriti mutumye siyigeze agaruka mbonye atinze niko kugira amakenga kuko muhora mutubwira ngo tugire amakenga nimba umwana amaze isaha atari mu rugo gira amakenga nimba umwana amaze iminota 30 ari gukinira mu mbuga gira amakenga niba uko nange nageze amakenga njya kubaza njya aho duhahira barambwira ngo umwana hari umuntu umutambikanye ngeze nsanga umwana ari kurira ashaka uko ataha ya mutwitse umugore ati he atubwira ugiye kunyicura umwana tumva tamaraso y'umwana wanjye uzayabazwa ati umwana wanjye wamurya ariko nanjye namukurukisha nahise njye nari namwirengagije pe ibyo avuga byose abivuge ntacyo byari bimbwiye mpita mbabwira ati mva nahise mfata nimero y'umugabo wanjye ndamuhamaga ndavuga ati mbarungire kuri wa mugabo ukorera ibintu by'ubutekinisiye hepfo yo mu rugo umume tuvugane umugabo wanjye yahise agenda aramumba ndavuga ati mbabarira nimba ushaka yuko ndenganurwa baruza n'iyo mashini hano ubwo yahise ayizana nawe yambereye imfura ahita atega arayizana bashyiramo bahita babona umugore acomeka ipasi kandi ariko aha umwana amata ngo umwana wange inywera amata ariko anamushyiraho ipasi hano abantu bashobora kubibona kugira ngo ndikubabeshye umwana nzamuzana hano gucya mu rubavu ntabwo umwana yambara asigaye yambara agakabutura hasi hejuru akagira akakitumbura baba we ntani mbese ubu nanjye niwe ngo umva mu bibazo bimwe njya mu bindi umwana wanjye nyagasani mwana yawe none se uwo mugore bahise bamufata byibuze baramujyana direct nkikimara kwerekana ako kavideo afande yahise amarira nawe azenga mu maso avuga ati ubu ni ubutera hamwe uku ni ukwica urubozo nimba uyu mwana koko ari n'uwawe ntabwo wamukorera ibi ikigaragara cy'uyu mwana hano ubwo ari n'uwawe bahise bamwambika ipingu ako kanya kuko urebye ibintu ari gushinjwa ari gushinjwa ibintu byinshi afite dosiye irimo ibintu bingahe bine yarishe yagambiriye kwica yagambiriye kutwica yagambiriye yakoze icyaha cyo kotsa umwana kandi abigambiriye simanuka
yarashinjwa guta umwana yego arashinjwa guteza imvururu mu rugo rw'abandi arashinjwa ibintu byinshi byo byose bamukoreye dossier ma fandara mbati dossier ngiyi hayitajyanwa gufungwa ubu ngubu ari kwitegura kugira ute kwitegura kujya kuburana serious aho hose tuzahagera mwabantu mwe buriya ngo umuntu amanika gatica yajya kukamanura gahaguruka kwigerera ku musozo ndubwo ndumva ibintu bindenze ngiye nta nicyo kuyongeraho mfite uri kwiyumva ute nyuma yaho baba ngo umutego mutindi ushibukanyira wakiwureba nyuma yaho uwo mutego mutindi ushibukanyenyeraho uri kwiyumva ute wo bwawo nge ndumva nishimye kuko buriya iyo mbonye umuntu washatse kunyicura umuryango ngo umuntu washatse kunandukanya n'umuryango byongeye barimba yari yawe panze umugambo wo gutwika umwana nkajya gufunga nkagimageragera nshinjwa gukotsa umwana wanjye brega kotsa ni nko kwica umuntu buriya ndumva nakiza yigeza nyifuriza kandi nanubwo byari na ngombwa kuko umwana nimba nene namusabye gushaka ibyangombwa by'umwana yagenda akabishaka akazananga mu mwana we ntabwo byari ngombwa yuko kuko singeze nifuza kwica umusa nige nifuza gufungisha umuntu ariko iyo byo wabishatse biraba baba iyo ushatse yuko ufungura afungwa kuko buri mu diamond ni mubi wamugira inama yo gukora ibintu atabanje kubitekerezaho satana arigaramiye we kandi ari bundi satana arakoshye umaze kujyama itagenda kahagarara hari yegereye uvuga kwita guteza abantu cyane kandi yishimye ndanezewe kuko ubu wari umangayikishije n'ubwo umwana wangirego yahiye ariko nagafite sereri serero mama ninde uri gutera induru ninde kugira ute ko biri dufitemo agahenge karimo Innocent tugana ku musozo ugira ikintu ubwira abantu badukurikiranye ugire n'inama ugira abagore batekereza nka mama Jarike mbere na mbere mbanje gushimira abantu bose bafashije abangiriye inama hari n'umuntu wigeze kwangiriye inama atari kose reka mbabaze ati ko mbona uwo mugore mu mutinya ataraza kigaragambye ko abishaka siko na mu mutinya ntago ari umutinya buri gihe isaha y'Imana itaragera ntago ibintu byose ubyirukanyemo nago byihuta cyane ushobora kwihuta ukayoba ndabashimiye cyane abantu badukunda abantu bakunda Jarike mbese abantu bakunda ku priyacu naho ndabashimiye cyane abantu badufasha mu buryo bugiye butandukanye naho ndabashimiye boneroho ngira inama ababyeyi umwana nuzajya wanatarabutse babyeyi beza mujye mugira amakenga kuko hari abantu bari gushimuta abana hari nk'umwana ejo bundi mu minsi yashize wapfuye nyina umwana yavuye mu rugo agiye nyina si agibuka amasaha yagiye burira buracya naho umwana basanze yaraguye mu cyobo yarananutse bamukuramo bagera ate bajya kumushyingura umwana nuzajya ubona mutari kumwe basi n'isaha imwe ugira amakenga ugata umwana wanjye bimeze gute na gute ababyeyi kandi nabo batoteza abana waba waramubyaye waba utaramubyaye umwana n'umwana niyo mpamvu bavuga ngo umwana ni umutware rero umwana nk'uwawe murakoze cyane so rero ibindi tuzajya tugenda turushaho kubiganira mu bundi buryo bugiye butandukanye ndabona amasaha yakuze nawe ukeneye kujya mu rugo ukagira ibyo ujya kwitaho ariko be strong ku ibyo bibazo byose uri gucamo ndabizi neza ko ibizanshobokera nzajya n'ahazaburanira nzaperereza itariki ngende ngira ute murebe ndagushimiye cyane rero ku mwanya wafashe nshimira n'umuntu wese wafashe umwanya we akadukurikirana Imana ikompera umugisha.